banza gusenga imana tukavuga ngo imana kuri anniversaire ya Jay imana yabashe kutuba twageza hangaha ni imana y'inyimaboko nyimamvu niyo mana dusenga iri kumwe na Jay happy birthday Jay na muhanga w'ubuzima na muhanga w'ubuzima nago twize icyo tuzi nuko tuba ku isi ariko life goes on kuba turahangana igisobanuro cy'urukundo urukundo rero tweretse Jay ni ikintu cyiza cyane kuko baravuga ngo iyo umuntu avuye mu buzima akagenda iyo habuze abantu bamutekereza niho abapfuye ariko iki kimutekereza abakiriho Jay ku ubu ngubu ku bwacuwe arabona ko nawe turacyari kumwe nubwo atavuga hano ari ijambo ryanditse ngo nubwo navuga ariko ndabumva niyo mpamvu rero tuvuga ngo happy birthday Jay amahoro y'Imana abane nawe kandi ikindi kintu twababwira umukobwa wawe yarakuze cyane aragukumbuye aragukunda cyane one love one heart for life amahoro y'Imana abane nawe papa bamwita Caguwa ni inshuti ya Jay Polly cyangwa se ni inshuti ya gadasoka ya Jay Polly umunsi waje kugira ngo twibuke isabukuru y'imyaka wako yavutse ku itariki 5 z'ukwa 7 kandi uyu munsi urimo kugira ngo twizihize isabukuru nubwo atakiriho Imana imwakire cyangwa se ikomeze mutuza heza nshaka kugira ngo imereze n'ijambo n'abandi bantu bari hano kugira ngo dukomeze twibuke iyi myaka amazi cyangwa se twibuke ko kuba yaragiye kandi twamukundaga cyane kamaro nawe wagira icyo uvuga Jay Polly muramwibuka n'uyu munsi ndahangaha kugira ngo mwereke ko tukiri kumwe kandi nk'uko Caguwa yabivuze koko ntago Jay Polly ntago yapfuye yarasinziriye ariko nubwo atadusubiza arabizi ko emotion zacu n'uburyo tumutekereza bimugeraho umunsi ku munsi ni umuntu wari ufite igisobanuro kinini mu Banyarwanda ndetse n'abanyamahanga kuko yatumye imitima y'Abanyarwanda benshi yishima hanyuma nyuma amaze gusinzira imitima y'abantu irababara ariko abanshuti nyashuti twebwe twarababaye ariko tuzi neza ko turi kumwe tuzi ko n'ibihangano bye ndetse n'umusanzu yatanze ku gihugu na muri muzika nyarwanda uyu munsi biracyakora isanamitima ku bantu urumva bamukurikira cyangwa se bagikurikirana ibyo bihangano byiwe rest in peace Jay tuzakomeza tukuzirikane famiye yawe tuyiri hafi abo duhura fifi n'abana bawe bose turaduhura nabo urabibona n'ubu turi hafi yawe hano ya imana igutuza heza kandi ukomeze uruhukire mu mahoro ikindi kintu nakongeraho kindi ni ukuvuga yuko ubuzima bwacu tujye tuvuga ngo turasabira abantu bitabye imana ariko nabo tubasaba yuko bajya badusabira kuko turi mu isi y'abataha kuko twabonye yuko nyine mu isi ahantu turi nubwo hava izuba ariko hazamo umwijima byose turabishima kuko biza mu gihe tutazi ari urupfu ari ukubaho byose turabishima kandi twabonye ikintu kiriho kivuga ngo abanyakuri barapfa abanyabyaha bakagumaho kugira ngo bihane kamaro niba ukiriho rero menye ko uri umunyabyaha ugomba kugira gute ugomba kwihana ukabona gutaha ibyo bintu rero tubyibutse bidutera imbaraga cyane muri iyi mibereho yacu ikintu twari tuvuga cyose twari tuvuga ngo twari twibukiranye abagenzi bacu tukabwira ngo nta muhanga w'ubuzima kandi tukongera tukavuga ngo ibyo twifuza n'ibyo dufite n'ubuzima ibindi byose byindi wakwifuza udafite ubuzima nta kintu bikumariye twifuza ubuzima twifuze ko niyo twava mu buzima ariko nta gihombo kirimo ko ibyo twifuzaga byari ubuzima twarabuhawe na Nyagasani kandi no mu gutaha kwacu ntabwo tuzabara cyane kuko turi abanyakuri barataha abanyabyaha bagumaho kugira ngo twihane imana rero muri iyi si tukirimo ikomeze idutize imbaraga zo guhangana n'ibintu tugenda duhura hano mu isi by'ibibazo kandi tuzi ko bizarangira ariko ikintu twavuga happy birthday Jay turagukunda turakuzirikana kandi nanone ibintu wakoraga twizere ko
n'ubutumwa watanga ari ubu ngubu ari ubu ngubu iyo turahangaha imirimo yawe ntabwo ari yarangira na n'ubu ngubu turacyakomeje kugirana mu kugendera mu ntambwe zawe papa wanjye amahoro n'umugisha imana ibane nawe kandi ujye udusabira kuko ntabwo turi mu isi y'abataha papa nta muhanga w'ubuzima uze kwihangana ushobora kuba ukuze kuturusha ariko hano hari amagambo atandukanye umwana wa Jay Polly cyangwa se Christian yagiye yandika hano nza gusaba kugira ngo ugende uyadusomera ndetse tunamubwira ngo ukomeze uruhukire mu mahoro ni amagambo atandukanye ndetse ni amagambo arimo cyo nakwita ngo nukureka ko agukumbuye cyane ndetse kukureka ko wagiye akigukeneye cyane mu buzima bwe ndetse ikindi kiriho hari ubona ko hari amakarita atandukanye bigaragara yuko nabyo ni urwibutso cyangwa se ni ikintu ashobora kuba kwibukiraho mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ndasaba kugira ngo nze guhana ijambo na kamano yo kugira ngo agende ndasoma amagambo amwe n'amwe tugende tuyasobanura cyangwa se tugende tubwiranya ukuntu yose agenda asobanura kama wahera wenda kuramwe tukagenda dufashanya hano haranditse ngo happy birthday happy birthday happy heaven yeah daddy yeah. I love you urumva hanyuma hano handitse I love you forever daddy I love you crystal urumva yes adi magambo ariho hano je muvuga ngo I promise you that I will take care of crew and mom and I will love you and I love them forever I love you so much ashyira n'akamenyetso k'umutima irindi jambo riri hano riravuga ngo life goes on andi magambo bivuga ngo ubuzima burakomeza hari amagambo hano ndaza gusaba kugira ngo caguze gukomeza nawe yagenda tunyururiramo uko biri kose ibintu byose birimo hano umuntu abyanditse hangaha ni ibintu Jay yagiye atubwira ikintu kandi kiba kiriho ubujya kuganira biramera kuko twagiye tubona yuko inama iruta umunani n'amagambo mwifuriza isabukuru nziza kandi tunamwibutsa yuko ahantu turi ari mu rugo turahakunda nago twavuga ngo ni ahangane Jay ngo uhari ejo na caguwa nazaba hari n'abandi bazaba hari kuko hano hari inshuti zacu nyinshi cyane twagiye tubana muri sosiyete yacu tubamo hano mu isi ariko ikintu cya mbere twakibutsa ahubwo bagenzi bacu twabibutsa yuko bagomba kugira one love urukundo nicyo kintu cya mbere bagire one love bavuge ngo n'upfa upfira iwanyu gupfa ntabwo ari ikibazo ariko n'upfa upfira iwanyu ubu ngubu Jay urabona hano n'iwabo ni mu Rwanda sibyo hari benshi cyane bakimwerekeraho ibintu byinshi cyane kandi yaragiye dani kuko twizeye ko akiri mu mitima yacu twese ariko ikintu cya mbere twagomba kwabibutsa ni life goes on kandi ubuzima bubeshya ubuzima kuko ufite ubuzima kandi ubuzima buva mu buzima kuko nta muhanga w'ubuzima ibyo twifuza n'ibyo dufite n'ubuzima kuki dusangira tujye dusangira n'isi iradusangira kuki dusangira ku isani imwe tugacuranwa n'ubuzima ibyo byose ni amasomo ya Jay yagiye atubwira Jay amahoro n'umugisha tugiye gusangira keke tugiye gusangira ibintu bitandukanye kandi natwe twizere ko turaba turi kumwe mu kanya one love one heart for life papa amahoro y'imana abane nawe kamaro hari ikintu wumva wabwira Jay nakomeza kumwifuriza iruhuko ridashira ariko nanabwira n'abandi ba artist bagihumeka ko bagiye bafata umunsi bagere hano barebe iri cumbi ry'umuvandimwe Jay Polly ndetse n'abandi ba entertainer bose n'abandi bari ahangaha bagiye bahagera hari hano hari ba Bravani hari aba artist benshi hari ba Yanga hari ba Jay Polly ba Vidi Franca hari ba Jay Polly niwe ngo ubuzima bihita bikwereka ko nta kintu na kimwe kidashoboka urumva ko nyuma y'ibi byose hari iherezo nyine nta kindi narenzaho n'ibyo birahagije Fifi hari icyo wavuga Fifi ibyo byose niba afite byinshi kuba nayageze none nabyo ni ubutwari navuga ko butoroshye ndetse ni ubutwari nuko afite n'umutima
cyane cyane ko nawe tumubwira ngo komeza ukomere kandi turacyari kumwe n'inshuti zawe cyangwa se turacyari kumwe nk'abavandimwe bawe nzi neza ko yuko uyu munsi utagira ikibazo cyangwa utagira utakira ngo abure kuba atagutabara reko tukubwire ngo komeza ukomere kandi na Kristo nawe turamubwira ngo komeza ukomere kandi turagukunda cyane tumubwira ko yuko umwana we yakuze kandi kamuzirikana cyangwa se amukunda cyane murakoze cyane.